Ati ngomba kuba umugore wa Azuba kabiri. Njye se natunga abagore babiri kubera iki? Indaya. Sindi umusilamu. Ibyo bintu. Umuginga. Sindi umusilamu. Umuyobozi wawe. Agira umunwa. We. Yewe waramuroga. Mutangiye gutukana ba nyoko hano niko. Rata, rata, rata. Ngaho Umva ngo ni za Mwese yanduka ngo ndi indange, ndi Izo kwa indange. Sedo. Ngwino hano ubivuge undebe. Ngwino, ngwino. Ngwino. Urarwana, barakuza, urarwana. Bahamagara abashinzwe. Ararwana. Uretse mbaze ikibazo ariko Ararwana. ni Baza nta kibazo. Nasigaye ntabwo Baza, ndemera. Baza mu Wese mungu si wa mwana umuturage. wacu. Izi ngizi zina nta nubwo zijya zigira ikintu na kimwe zikora ngo kijye ku murongo Inyisi. no kwirirwa muri za mama Muri yake za mudugudu. za mudugudu zirazo Muri kwa za nuza zitwa za ndubundi. Na za Okay, za dodani. mudugudu Muri za dodani na za mandwaye n'imana. za dodani byibuze Kamagamirwa n'iminsi waruziramerewe. agasigara kakisubirira kuri 50. Umva ibintu nawe ari kubaza ibintu Nose twibereye. hari iribi mani si ikibazo cyanjye njye hari iribi. Wakenewe cya Oya, nyamugira. Niba mutamugira ngo njye Ako tujye Uba muzima. Uretse gato umuyobozi. Umuyobozi. Hari igihe bajya bavuga ibintu byo. Zino boro ni agafu nanjye nazi. Ako muyobo kora hano, kora hano. Icara, icara. Reka ndabona inama Muyobo zanjye nanjye. mbonye. Uretse bure nuretse ko muri mwawe ugiye hari ikibazo cyawe cy'uburaya. Uriya we niwe mukuru. Ni ukuvanga amakuru wayaburiye kuri njyewe Sedo. Iki gihugu nta bantu baba barimo. Ikibazo gihagayikishije uyu mudugudu ni umukobwa utuye hano hepfo wa Goreti watewe inda na bangahe. Nicyo kibazo gihangayikishije uyu mudugudu, niyo mpamvu tutaryama. Ayo makuru urayizeye neza se? Amakuru noneho mfite 99%, iryo rimwe ryo ni iryanjye n'umwihariko wanjye nk'amakuru mba mfite neza ku isahani. Ni uko umukobwa wa Goreti ariwe bita Sofiya ahurira na bangapi mu kabwibwi apfira ku mugezi. Ubwo urumva bangapi nk'umuntu ufite umugore ku mwana w'abandi wa rubanda udafite umugabo bahurira ku mugezi gute bakaganira gute? Ndashaka umpa amakuru neza. Uwo mukobwa bateye inda yitwa nde? Bamwita Sofiya. Ni muntu ki se? Ni ukuvuga ngo mama we yapfushije umugabo. Apfushije umugabo, akagabo kari aho kakabaga kirirwaga gatunda imyanda n'abandi bantu ngo baba birirwa sinzi ngo kampani ngo Wijya yakoraga. muri byinshi, ndashaka unsobanurire. Ni muntu ki, akora iki, abayeho ate? Ni umupfakazi utuye muri uyu mudugudu ukora arashabika ahingira abaturage. Ngo afite basaza be ngo bari i Kigali igihe bamwereza n'udufaranga. Nyine ni umuntu ubona mu mudugudu nta kintu abuze ariko nta n'icyo afite. Ndashaka amakuru uyampe neza. Amakuru arimo kuvugwamo hano muri uno mudugudu hari ibyo tugenda twumva, ndagira ngo uhere imuzi umbwire bimeze biti byaha muri uno mudugudu. Uvuga ngo uyu mudugudu se, uyu mudugudu akandi gashya karimo mudugudu wa muturage wepfiriye yaramusenye yarangije ngo agiye gushyiramo ingurube. Dodani, ibyo ndabyumva. Amakuru numvise y'umuzungu uje kubara hano bimeze biti? Ngiye kutubarira nta muntu utabimenya ko hagiye kubarwa muri uyu mudugudu. Nta mujye kutubarira. Wambwiye ko ari we muntu uba ufite amakuru yizewe atariho ivumbi. Ayo makuru yo ntayo uziho. Mbese ntabwo ari mwebwe mugiye kutubarira. Gusa amakuru njye naje nshaka amakuru kandi bambwira ko ari we muntu uba ufite amakuru meza kandi atari ibinyoma. Ayo yumbajije aracyari muri biro ntabwo yasohoka hanze ngo abaturage bayamenye, ubwo ibyo biracyari ku kagari ntabwo bijya byagera mu mudugudu. Se ubundi bashobora kuza kubara bakabizana mu mudugudu inzego zo hejuru mu kagari tutarabimenya. Ahubwo urabivuze numva nk'umuntu uvuye ku kagari ngira ngo amafaranga ahubwo uzuyajanye. Aha nta sheke zirimo se? Njye ntabwo ari menshi, nta kabanza bampaye ni karenga 500,000. Ikintu ngiye kwikorera, ngiye kwishakira amakuru yimbitse. Urumva? Nkora ubushakashatsi bwanjye banze menye ikibazo ni ikihe, bagiye kubara gute, aturutse uwo muzungu uje kubabarira. Ibyo bintu nibyo ngiye kwishakiraho amakuru kandi ndagiye. Sura abazungu ntibava muri Amerika. Ibintu rero ngiye gutoragura amabuye ngo mutere. Ndi umuyobozi. Ambo abantu bafite ibintu bihenze niba ruharwa. Niko wagicucu ubwo urugo rusigiye nde? Mama yagarutse. Ayiwe. Tagaza. Mama ya nyoko yagarutse gukora icyangarukiye mu rugo gukora iki? Uzi noneho azanye n'abantu bo gutwara. Urabesha sha. Ibintu byo ihu. None se wakutaye urwo ari we mugabo ngira mu rugo. Ahubwo urazi se reka ngende n'igikapu cyawe. Bapfa ya wapi? Uretse garuka no wacyana. Abagore bazica umuyobozi. Mureke inama itangire. Namwe mugabanya amatiku. Ninde ubahaye ijambo se mwanjajwa? Inama itangire. Wowe ibya birakemutse. Kandi wowe ubyibuke kare we nanone wowe ni nka inama ishingiye kuri injajwa. Injajwa sha jya ubabwira mwana wawe. Mureke twakire sedo amashyi. Ariko ko mufite ishyari rimwe mwamushyizeho. Museke seka sha. Mutuze twumvikane. Murakoze kunyakira. Muramwenyura gute n'ibibazo biri muri uno mudugudu? Niyo mpamvu babonye ntabikoze. Reba mudugudu muzima arafata bomba arimo kunyunguta nk'abana. Ahubwo umwana yakemura ibibazo gute kandi ubona n'ubundi ameze nk'umwana. Ubundi bangahe bameze nk'uyu nguyu. Ariko wowe ariko mama yake mama yibabo wenda kuzi kunkura umogi. Njyewe ejo bundi yafashe inkweto zanjye zazanitse hejuru y'ibati arazigura. Sibyo bitabi byanyusha. Iyo kaburini na reka nkubwire sha wowe. Iyo kaburini muyobozi tuze twumvikane zawe zamenye inama twajemo ariko nizere ko atari maze rero abagabo barabana. Nzanywe n'ibibazo bine muri uno mudugudu. Mutega amatwi ariko icyo gituma batumije inama kugira ngo nunkubise wowe bigende neza. Nunkubise we unkura umudugudu tuza ntabwo nk'urumogi ahubwo aryama hejuru. Banga ndakwiyamye. Tuze twumvikane. Kabangamirwe n'iminsi muyobozi nawe w'intesho. Uzagire kujya ahagaragara. Nawe ibibazo byawe byagiye hanze twabibonye. Ndabiyamye. Ikibazo cya mbere wumva ikibazo cya mbere ngira ngo tuganire. Aha darahari ntabwo ngera kudusikana. Ibitekerezo buri muntu arinigura muvuga ibibazo mufite. Banga ngo ntacyo ngo ntabwo nagiri. Sedo urebe. Banga ngo ntabwo nagiri. Nako se kuri gukubita abaturage. Banga ngo ntabwo nagiri. Wenda ashaka kukwereka ko uri hasi. Mudugudu umva twumvikane. Mureke twumvikane njajwa. Ikiriyo teremusi. Ikibazo cya mbere ikibazo buretse gato. Njajwa zirakubita umuntu ashaka gukubitirwa imbere y'amaso y'umugore. Bajye bakubita. Unje ndiki cyo gukubitirwa imbere y'umugore wawe. Igihugu imbwa cyorora imisego. Muceceke twumvikane. Mwatuje. Hanyuma umuntu utari bwumve se darafungwa nakazi. Iriya ndaya y'inzobe nayo. Ndahamagara zishinzwe umutekano wongera kumvugiramo bamujyana. Ntabwo bino bigarukira. Ikibazo cya mbere umuyobozi ntabwo bigarukira. Asececeka avuge. Kirabaza ngo ikibazo cy'abaturage bagiye kwimurwa nta mudugudu n'umuzungu aturutse mu Bufaransa ngo nabwenge. Ariko icyo kibazo muhora munshinza cyo kugurisha murabafatanya ariko ikibazo mwaba mukiziho. Ayo magambo turayumva buri munsi. Uretse banga kuvuga ibyo wasubiramo. Waje no gutera intambwe mu murima wanjye. Waje isambu izina ry'Imana njyewe wowe na mudugudu Yesu wabamba mudugudu wenda kuvugishije. Ikibazo cya kabiri mwajye muvugisha ukurisha. Reka tukumva ibibazo kugurisha uwo muzungu mwamurira sibye amagambo n'amashyari mu mudugudu tuza. Murandeba iki? Akubanga izi nshingano z'umuyobozi wazibasha. Ibibazo byacu ni ikibazo cya kabiri kiragira giti. Wewe kugiza umuyobozi wa Sara nkuko ikibazo cy'umugore bita Goreti urwaye ngo sida biti Faransa nimba ari inshinwa nimba ari inki. Ibyo bintu nabyo mubiziho. Ibyo ni ibintu by'ubushiti wabazana. Ikibazo cya gatatu. Mureke twumve ikibazo cya gatatu ariko ibyo bibazo nabyo rero. Ikibazo cya gatatu, ikibazo cya Banga. Bangapi. Sedo mbaba rusurimo iyo ngingo. Icyo kirego. Ikibazo cya Bangapi na mwene se bwe. Banga utangarura. Wabyumvise ko ufite ikindi kibazo cya kane. Ikibazo noneho cyugarije navuga ngo ni igihugu cyose. Ikibazo cy'amakimbirane cya Bangapi n'abagore be babiri. Ngo yigize ngo kukikiza. Ntabwo ari we babajije. Ntabwo ari we babajije. Dodani. Agira ngo dufatanye gukemura ibyo bibazo. Wowe witukuje ugasa n'urunyanya we. Indaya y'inzobe wayibonye. Uzi ubushinzi bw'indaya y'inzobe. Ikindi baretse turavuga. Ejo buri Sedo. Kugira ngo wemere ko bangapi yananiranye. Ejo bunini yaratwisha azana umu. Mureke mbabwire bavandimwe. Byabaye areba se. Abaturage banjye nkunda. Abaturage banjye nkunda mwantoye munkunda. Mwirakara kuko mumbonye ngakosa kamwe. Sibyo? Bangapi ejo. Wagira ngo ibyo tutabivuga. Bangapi ejo yaranyishe azanye umuranyicanye na se. Nari nkuhawe nande? Nari nkukuye he? Byari bitewe n'iki? Byari bitewe n'iki susu kwihorera kwawe. Ni ikirego nari nzanye. N'amashyari ungira ngo bantoye ngo twarakuranye. Cyari abayobozi naho babuze. Mwacecetse buri wese akavuga ibibazo afite bikarangira. Ako nkawe nk'umugore yuvuga mu nama nta soni uba ufite. Nta jambo afite. Nta jambo afite. Nta jambo afite. Wowe tumenye ko wanahukanye wowe. Nahukanye se wowe uwawe ntabwo noneho yagarutse arakwiye. Uyu yageze ku ruhande arabavugisha none uri kumwibira mu nama. Ibibazo byawe nawe uhangane nabyo. Natwe turangana n'ibyacu. Reka dukomeze. Turakomeza tubwo ndabageraho. Nikora ibyanjye. Nawe turakugeraho. Ikibazo cy'uwo Mufaransa se ugiye kubimura waturutse hehe ajate umubaze mudugudu ariko barambazi weho weho ariko imandwa ye uyu mwana wanjye umushaka wewe ushanuka abo bazungu bavuga wowe ushanuka abo bazungu bavuga sedo mfite ikibazo reka mbivugeho azijyana mu murizo muri abo bagore ngo za mama yake mureke ariko mwanjije imwe ibi bintu ninde babwiye ngo mujye muvugiranamo mu nama ziba mujye mutuza umwe avuge mwangegera mureke tubivuge birangiye imbesire bashaka kutwimura ntibashaka kutubwira icyo batwimuriye ese ubundi ingurane z'ubutaka bwacu ni ukuri kw'Imana yo mu ijuru nta muntu uzabimura kandi wewe waraje gupima ubutaka bwawe na mukuru wanjye kimenyi menyi ntabwo nasebye mukuru wanjye aba ngaba bashebeje shitani ariko bashebeje shitani arahunga uracyayibona shitani aba umuryango wabo bashebeje wowe ufashe ibitabo kirasi icyo gikorwa ubereye kumva we ntabwo ubereye kuvuga cyane ubereye kumva ibyo bandega reka babimenye reka ibibera muri uyu mudugudu ibyo mukora mwe bw'abayobozi ese watuje reka bijye hanze ntashobotse ntashobotse ni ukuri nashobotse ushobotse na komite yawe yose ikintu ashoboye ariko aragenda akinjirira za mama aragenda agasigamo imifungo yose niyo ngiyo abo bafaransa bagiye kuzana yose azahita ashyira muri ako gafuka baragutoye ngo ujye wuzuza iki gifu cyawe wewe warambone wewe narabikubwiye wewe wishinga bwenge uriya niba ucuramye jya usanga uwo bita agacurabwenge ureke bwenge ntabwo ni agafuzi bwize uretse igihe kirageze noneho ko namwe mwese sedo nk'ubutware ntabwo ubutware se uratwaye ziba abanyera ubuyobozi bangapi bangapi uranzi ngewe waretse bakamuha ubuyobozi ariko wazareka bangapi tukamwiruka mwe muranyikorera banga nzakwiruka ibyambayeho ntabwo byakubaho ngo narasenye we ntiwasenye warubatse warubatse byo gusebya umugabo mugenzi wawe reka nguhe ntabwo ari demokarasi ni ukuyoboza igitugu ni igitugu ni igitugu sedo buretse uravuga mureke tuvugire ku murongo bantu banjye baturage banjye tubaye abantu bari kwa kuhuye n'ibibazo bavandimwe njye ntabwo mva hano bitarangiye mubimenye bangapi waretse naranakubwiye ejo bundi wowe unyirukana bantema bajya kuntema ukavuga ngo njyewe ngo ndi we ni wari unyishe njyewe nicyo cyari kinzanye ntabwo nanzanye ikirego oke ntacyo gukemura ibibazo tugenda kuko icyo nicyo cyari kinzanye njyewe byaje utabizi oke twaje kwiga ku kirego cyo kubara kandi izo mandwa zo nizo ziza kutwiba genda urebe urutoki rwacu none ndabarahiriye ariko ubundi ko ibyo bintu ndabihakanye nta muzungu ugiye kuza kubara uno mudugudu ndabihakanye se domba ikintu bari kunziza ndabizi neza ni ibintu muceceke ceceka nawe wandaye ndabizi neza ubundi se mugari kuki mutavuga n'umuntu sedo hano muri uyu mudugudu hano muri uyu mudugudu harimo ikibazo gikomeye cyane mbabarire niba batakikubwiye ukimenye dufite ikibazo cy'abana bacu bari guterwa amada kandi bagaterwa amada ariko abaye si wowe jewe nateye si wowe umugore yego mwana wanjye si wowe monsieur cyo ni igikoma kikugira abana b'abandi bo guterwa gutera amada banga iyo banga nutayizirika kazirike ku gasi yaraterese baramwima none ari ziba wa gicucu nindamuka mfashe imbwa yateye uwo mwana iyo mbwa se warayibuze warayibuze. Mugire Ariko njyewe ndabiyamye. Ubundi ibindi byo byabazanye mu nama. Itonde tukuvuge wa mwana we. Mwimvuga ndabiyamye. Dore Mutwite! Do. Ubu ni ubushinzi. Nimwe mu bakuza. Nimwe mu bakuza. Nimwe mu bakuza. Abagore bawe. Abagore bawe. Abagore bawe. Uretse twumve umuyobozi. Umuyobozi nta kibazo. Ariko njye munyemerere niregure. Umuyobozi nyemerera niregure. Njye mfite ikibazo mumbare kubatunga intoki. Njyewe umukuru w'umudugudu amereye nabi n'imandwa ye dodane ako kantu ureba kareshya gutyo. Kandi ikintu banziza byo gutukana nawe ubyoroshye. Mumbabarire. Wagira ngo yararewe mu kiraro se icyo ni ikibazo. Ubwo ni uburere. Oya bakuneye mu mutwe. Muyobozi ikintu wanziza ngo banziza yuko ngo nishakiye ngo umugore w'akazuba zuba. Uyu yarantaye. Ngo wishakiye iki? Warantaye. Ariko uziko nta n'isoni ugira di ubwo uravuze nawe uvuze ijambo ngo mu bagabo. Reka tuvuge ibibazo uko bimeze babikiranure. Uko bimeze byanzanye ni inshoreke ebyiri ufite. Nta nshoreke ngira. Umugore yarantaye birazwi byose. Ihabara wivuga ngo ni umugore. Ariko wowe ko bakuvuga utuje. Wamubonye ukuntu yiyobereka. We uyu ni umugore w'umugabo mutamumenyera. Nisobanure nyine. Utamumenyera. Wowe wataye urugo rwawe. Ahubwo nimubizi mwese mwabantu. Ntabwo yantaye. Iyo nzo biraza kubigika. Nyangaraguje agati ntimubizi. Turabizi. None so uravuga iki? Wewe wajyaga he? Wangatsi nakugira inama yo kuyizirika. Wowe ungira inama. Wazirika. Ariko se ninde uri kuvuga muri make? Ni njyewe. Mwabasazi mwe. Ngaho ni wewe wadusajije. Oya murimo kundakaza. Mureke tuvuge. Atwaye ikigurudumu, atwaye igitogotogo. Ubundi bangapi uriya muhoro wari ukwiye kiragiye. Njyewe dore ukuntu ibyo bintu ngira ngo menye na mwene so. Do aje kunzibisha kuko nzi ukuri. Urebe ndi kuzira ukuri muyobozi. Siwe musaza urimo hano. Umusaza iki? Wowe. We nturi umusaza. We nturi umusaza. Mudugu wicara hano. Wicara hano ndakubwiye ngo icara hano. Ariko muragira ngo njye mbarera nk'abana. Abo basinze ubundi. Akurera se we ugaburira nde muri twebwe? Reba akaboko kugenda. We hari ikintu cy'ingo zacu wowe. Ari kwihoza ndebera. Mudugudu muzima. Mureke ariko tuvuge ku kibazo. Dufite ikibazo cy'aba bagore b'abangapi niho tugeze. Nicyo kibazo cyo ngicyo. Reka tukivuge banga njye ndembe. Bakumenye. Hano ryihaba. Muyobozi ntago ari uburaya. Muyobozi ntago ari uburaya. Muyobozi ntago ari uburaya. Ariko mureke banga tuvuge. Twumvikane. Njye nakubwiye njye ntago ndi indaya. Mbabari nene naza kugutereta kuri umugore. Oya bivuge nene nagutereta. We nuri indaya uri ishyano. Nibure nawe. Banga wadusobanurira. Reka nsobanurire nibaceceke njyewe. Nibaceceke nsobanurire. Hano ni mu kuzimu. Umva ukuntu bimeze. Njyewe nishakiye umugore. Ntangira mukuru wanjye uriya bwenge. Yarantaye nyogokuru amaze gupfa. Njyewe ndavuga nawe kugira ngo nite ku masambu ngiye nyine n'ibiragano byanjye. Reka nshaka umugore ndamuzana. Umugore mbere agasarabwe. Dore nguyu. Mwarasezeranye? Nsezerana nawe ikirere. Uraje ushaka indaya ya kabiri. Indaya ya kabiri ninde? Wowe wajyamo none mwarasezeranye. Amakuru yajyaga mu biryogo. Ibyo byo kubana no gusezeranye nibyo byari bikurikiye. Arangije agira gute ngo asanga ngo amaboga ari ngo yo muri quartier ntabwo ntabwo mwagiraga mituweli. Mwagiraga mituweli. Njye ninjye muntu wa mbere baza umuyobozi. Umuyobozi. Mituweli icyo cyo uragikora sha. Akora agatsinze. Ariko ntabwo twiyunze nuko. Akora agatsinze sha. Wishyuraga ibishingwe. Ndagufata. Nta kintu ntujuje. Waba ufite ubwo bwanwa bungana gutyo ukamenya gukora isuku mu rugo. Umwanda wabareye. No gukuzuza inshingano. Kuburana wowe n'ugendere no kucyanga. Afashe ubwanwa bubaye ikibazo. Uyu mugore wa mbere witwa ngo ni uwa mbere. Uretse. Ndaya ya mbere. Yigeze wayiteye. Ntabwo namwirukanye. Oya yagiye ku karubanda avuga ko ndimbwa. Muyobozi. Uryumve ndacyabivuga. Mureke ino ndaya yisobanure y'urutu. Rero nishakiye utanduka. Isobanura uziko ndi umugabo. Wenda kwirukana mu mudugudu wawe. Banga. Kabangamirwa n'iminsi nongera kumva Ahamagara inzego z'umutekano. Abajije ngo naje gukina. We wakibobo nimamagara polisi. Urumogi uhinga. Utagira ngo iwanyu simbizi ko uhinga urumogi. Uriya bamujyanye igikondo. Bapimye amaraso ye basanga yabaye zanyu zitamenyekana kandi zagiye hanze. Ubwo se ubundi ubwo mugeze ku biyobyabwenge gute mwari muri ku bibazo by'urugo? Reka dukomeze urugo rwawe. Ceceka. Gomeze wisobanure. Tugiye noneho. Umuntu wongera kuvuga mpande y'7,500. N'ayazabu y'ibiceri 80 byo kujya mu gasanduku. Ibyo ndi kuvuga ubyandike, uzabijyane muri raporo y'akagari ubimvugire. Kagaburirwa ibisiga cyangwa ibinyoro. Wumva ubwenge buke. Babijyane mu kagari bisimbutse umudugudu. Wakicucuwe. Ubwenge buke. Yego. Asa ni gute? Akusha wamenye ubwenge. Yobabwiye. Nyaka umaze kubuyobozi. Dore n'amasigara yarayurije kandi ntabwo tuzi ukuntu byagenze. Wowe umugire rwo rukuvugisha ibyo. Oya ceceka nese igihe hari iribi byanjye niba isigara si ibintu byadanje. Muyobozi reka none reka nge nanzure. Reka nanzure. Uwo bitaga umugore wanjye ntago ari umugore wanjye mbese ko yivugiye ko ndimbwa imbere yanyu mwese. Murabyiyumviye. Ntago imbwa yashakana n'umuntu tujye tuvugisha ukuri. Ibyo nabyo ni uretse gato numvugiremo. Ngomba kukuvugira. Ntabwo umugore nagucapa. Nagucapa. Ubu nagucapa. Ubu nakugira ngo unsobanurire. Utwite ikigo yaratwite. Wewe urirukana umugore utwite. Ako wigeze ubona umukobwa ufata kuri sima. Ariko abagore bose bazaba batwite ubiruka. Wigeze ubona umukobwa ufata kuri sima. Uwo wamutera inda. Wowe kari gatwawe. N'umutwe mubi n'agasatsi kabi. Babikemure cyangwa yewe. Kuva igihe ngufatira mu myaka yawe. Utinya umugore ubyara. Uzajya kwipimisha nzagupime ubusazi ufite mu mutwe uko bungana. Urabona abantu arabo kuyobora. Arwara isereri. Nawe abaturage bagutuye bagufitiye icyizere none ntabwo njya mvugana n'indaya y'inzobe. Nta nubwo natwe tujya tuvugana n'abantu banywa mu bikombe. Umuntu w'umugabo ahura mu bikombe ngo ni umuyobozi. Noneho kondisiyo seda mbwiye umuntu wongera kuvuga hano no mu mateka ye ngo ntagire icyo mbaza nanjye ate bamwirukana agiye kwibagirwa imibereho yabayeho kuri ino si. Muyobozi njya kugira ngo rangiza ikibazo cyawe. Ikibazo cyanjye ni iki ngiki nyine. Ngewe ahubwo ndagira ngo noneho munyemure ikibazo. Sedo ubwo uhari wa mfura we wa mubyeyi we urakarama Imana ishimwe yakuwohereje hano. Nge ndagira ngo umfashe gutya umugore wanjye ye kubangamirwa. Ye kubangamirwa n'ihabara ryataye umugabo rikajya gusubiza indaya yawe. Ibyo byose narabyumvishije bigenda bize. Ubundi mugira abayobozi b'imidugudu mukurikije iki? Ariko kutugira ishyari. Abagakwiye ko abayobozi kutugira ishyari. Sedo nyumvira mwe muma kuyobora abanyamashyari. None umugabo mfite ikibazo na mudugudu n'umuyobozi wanyu atorohewe. Komeza banga. Njye nagira ngo nyine nagusabye unyemurire ikibazo n'umugore wanjye. Ikibazo cyawe ndavana. Uyu muntu yongere kumwegera no muri metero 100. Yongere kumwegera. Ikintu cyo ndi bugusabe nimba koko atwite agutwitiye ugomba gufasha. Oya mureke baduseke twe rubanda nimwe mwabiteye. Ziriya zaragarutse se. Zaragarutse. Wagiye kuri wowe urusatsi sha. Ngo ryaragarutse. Niko. Izo zose se zatewe nuko nawe udashobora kurya amaboko. Nawe izawe zagarutse. Bamufatiye mu rutoki. Sedo nawe ize zagarutse nazo wajya kubona ukabona zizigera. Ariko ntiyari kwiba igitoki. Kuki utari kuvuga ku kibazo cy'uyu uri kuyiba? Ariko icyo ukizanye gukora akizana utakivuze ikibazo. Inde? Uyu mugenzi wawe. Bande bari bahari. Bande. Ifotirire. Dore injavu. Kugira ngo njya ndi hasera kubera bane ndi kwihigira. Bari bahari abaturage barabibonye. Banga ndabiyamye. Mwe musangira amazi n'inyoni. Muraba gusuzugurwa n'abagore. Njye niba mwanze gukemura ikibazo cyanjye. Okay. Ntago wabaza. Okay. Twagiye. Uriya mwana ugomba kumwigaho. Amufasha nk'urumogi Sedo ejo bundi batazica umuntu abacuruza ibiyobyabwenge. Uriya ni umwana uyoboye nabi. Uriya ni umwana se. Uriya ni umwana ubasha kwikorera n'amazi. Uriya anywa itabi. Yego andika ikirego. Amaso yarabikara. Andika ndakomeza mbakubwira bose. Yabonye gute ko negetseho. Twagiye kuwa kabiri. Ceceka. Njye mfite ikibazo. Twagiye uretse. Umwana mwanze gukemura ikibazo cyanjye njye n'umugabo wanjye ubwo uko nzabigenza. Ariko umugabo we ni iki? Vuga ngo imbwa yawe. Vuga ngo imbwa yawe. Uretse kugenda. Uretse. Ntago nabaza ikibazo. Uretse none se ugiye. Uko nzabigenza ubwo ngubwo. Afite amakosa. None ubwo rero ubwo mugiye mu marozi. Afite amakosa. Ubwo mugiye kujya mu marozi. Amahembe. Ngo afite kizakora. Ngani mwumve ko icyatezaga umwiryane kitarangiye. Uriya mugore ni umusaraba muyobozi naragowe. Umuntu arantaye antanya ibibazo. Naramubeshye ngo mfite credit kubera yuko ari kujya amafaranga yo kujyana mu bandi bagabo. Ndayamwima mubeshye ko mfite credit ndi kwishyura. Ahita agira gutya ngo Asanga abasore. None abonye ko nashatse Kazuba wanjye aragira ati ngomba kuba umugore wa kabiri. Njye se natunga abagore babiri kubera sindi umusiramu. Sindi umusiramu. Agira umunwa. Wewe waramurongo. Mutangiye gutukana ba nyoko hano niko. Rata. Nese yanduka ngo ndi indange ndi indange. Izo kwa Sedo. Ngwino hano bivuga unde. Ngwino. Urarwana barakuze urarwana. Babagara abashinzwe. Uretse mbaza ikibazo ariko. Baza nta kibazo. Nashije ntago ndemera. Baza mu mwana wacu. Izi ngizi zina nta nubwo zijya zigira ikintu na kimwe zikora ngo kijye ku murongo no kwirirwa muri za mama yake za mudugudu zirazo kwa nuza zitwa za ndubundi na za dodani za mudugudu na za mandwaye za dodani byibuze kamagamirwa n'imisi wa ruziramerewe agasigara kakisubirira kuri 50. Umva ibintu nawe ari kubaza ibintu nose hari iribi mani si ikibazo cyanjye byari iribi wakenewe cyane nyamugira mutamugira ngo uba muzima uretse gato muyobozi hari igihe bajya bavuga ibintu byo zino boro nta gafu nanjye naje ako muyobo kora hano reka ndabona inama zanjye mbonye uretse nuretse ko muri mwawe ari ikibazo cyawe cy'uburaya uriya we niwe mukuru uriya wataye inama wowe ngujyayo nawe ngujyayo barabana dore ngo babana se wowe dore amajambo uriya abantu mba nyoboye wowe uri butunzwe n'ibitoki byacu wowe dore abantu mba nyoboye ndaze wazibona umugabo mfite umugore mutazarwana washano we mutaza kurwanira hano kaba nigendera n'uwo muba murimo muranana uretse kugira inama itarangiye we oya nawe reba nawe ndetse we reba dore uriya ni imyotsi urumogi urumogi umuntu turabaza ibibazo by'ingo bakavugamo ibibazo by'amasigara wigeze ubona umubyindi w'umwotsi urumogi avuze umubyindi tuvugisha ukuri tuvugisha ukuri ko bangapi yashatse n'umugore mwiza oya Sedo ntabwo dukomeze dukemura ibibazo Sedo nawe utangiye kuza dukemura ibibazo icara hano haguruka wowe sheri haguruka bagukubite wakabeba we nawe urakubagana kambangamirane n'aba bantu Sedo uyu ni umugore wanjye urankubitira umwana wowe nagukubita teremusi mu mutwe wowe Sedo ngandebera nawe ngo umuyobozi Sedo ngandebe ndebe mbese muranseka mwanyangara gatamwe mwabimaramwe kandi tubwira ko ari muranseka mwabicucumwe mwabigogimwe wowe uratwite none wibagije ko utwite wene ninje kugukemura ikibazo cya nyoko nago kugira ngo mwirwa muserere ah yicara hamwe hamagara Goreti aze hano umwana ugiye kuvuka atagira asa nawe ni ibibazo icara aha wowe uzakurikiza nyoko Goreti ako Goreti ndakweka ari indaya ura mubyeyi jewe nikoreye ubushakashatsi hakorwe sida y'Inyamerika iyo sida y'Ifaransa bavuga we njyewe nuko utari gukurikira amakuru neza aba bantu babiziho uzaza n'abwenge hano abayobozi iski we urigendero ryo guteka icyayi ndaje reka mbanze mbaherero nanjye reka mutarwanira mudugudu kundeba ahubwo wasaze kurenza abaturage uyoboye ibi bintu ni ibiki ndashaka unsobanurire kimwe ku kindi ibi bintu iyo bigeze mu kurwana njye ndahinduka ushatse kurwanya nakuma Imana ishimwe dusigaye turi abagabo uyu w'ibikoma byamwuzuye umutwe ziba nawe no mu nama Imana ishimwe dusigaye turi abagabo cyo wajya ngo gikomoka irukoma Sedo kuri kw'Imana inzangano ubona abaturage bari kunyanga nuko igisazi nuko uri kabana urya ruswa bagutoye batakwishimiye ariko nyizi bagutoye Sedo uko mwanoye do aha do uzongera ubone muhagaze inyuma sejo bundi uzongera ubone ngo uhagaze inyuma wowe ushobora kandi nutangira wowe nta n'amajwi uzabona ntabwo wowe ntiwamuhesha ntabwo umugenzi umwe abuze indege kugenda yego sha reka nkubwize ukuri yego umuyobozi w'umudugudu wowe na nubwo wabuze indege kugenda abakiriya bajya baragenda kugira ngo wumve ikibazo dufite mu ngo nizere ko ngewe ntuzongera kubangamirwa n'uyu muntu ntabyumvishije abagore bambaye icyizere cy'uko mudugudu ndasika nawe nshatse nanamushyira ku karubanda ko yagiye guterekana na Goreti we wavuze ko ushaka kunkubita tega nkukubite bangate uri gukina ariko uri gukina tega nkukubite uri gukina uri gukina bangatega utaza kurwanira hano bangatega kurwanira hano bangatega banga wagicucu kurwanira warankubitira umwana kurwanira yego iki nyikomeje bangirira ishyari kandi ishyari wowe ishyari riterwa n'uyu nguyu na mwene se kuko twakuranye ndagenda ndiga ndaminuza pe ndaminuza niga igiswahili nzi igifaransa nzi icyongereza ibyo kuba ubifite nzi iginde na masite na peri na peri mudugudu na peri kuyobora abaturage ntabwo ari ukumenya indimi. No kugira gute aragukubise banga wambabare nakugira umukozeho gute ngewe nkomeze nkubitwe nkunda kubitirwa mu nama ngewe nkunda kandi wirira nk'umwana nawe wagicuka reka nigende mutaze no kuvuga ngo ndi kurwana nge ntabwo ruhane niyengera banga ngwino hano nze gukora iki ngwino ngenda umwana wahamagara banga ngwino takatomanyira we abapfukamisha banga ngwino ntukaburane n'umuntu warozwe n'abagore uretse ubonye namwihoreye banga ngwino njye narebye nabonye nakazegeza ndakababarira ari agatumbi mudugu ngwino ubundi bimeze bite iby'abaturage ntukaburane n'inzaratsi wowe uriya ni umusazi yarozwe n'abagore mu maso yawe nta nzego z'umutekano ufite nese ngwane n'abasazi umutwe uranyishe mbega imanza we ubu nyoboye abasazi ukemuye iki hagati y'ibyo byose umutwe uranyishe nkora iperereza ninjire mu mudugudu ikindi nawe nkwisubira reka nkubwire reka nanjye nkubwire abaturage reka nanjye nkubwire nkumarireyo nubwo uri sedo hanyuma uri inshuti yanjye kandi turi n'abantu iyo nageze mu nshingano ubushuti buragenda abaturage bari ubu uranyoboye reka nk'ukuri nk'inshuti yanjye nunetse gumana ubumaneko bwawe nunetse ziba umva nkubwire akantu gatoya mbabarira wirakara mudugudu sekereteri kora hano badugusuhuza gatoya reka ibyo bintu nabyo ntibyemewe njye kugura igikoma kwa ibi bintu bigaragara nka ruswa uzane n'imbada esheshatu imbada uzi esheshatu ibintu birandakaje uzane imbada esheshatu mudugu ariko sha ikirego cy'uriya mugabo w'injarwa ngo nibanga asubwa uragera ugenda ugaruka umbwira amagambo make imbada esheshatu urakibuka ibyo mutumye imbada esheshatu n'igikoma kivanze cy'icyayafu ivanze igikoma nibyo bikuri mu mutwe ntuzongere kuma bombo mu bantu mudugu reka baransetse ndabati mbega urwana yego ndakumva sedo komite yawe y'abantu batanu ufitemo abanyamakuru ninjira mu mudugudu wawe ntubimenye ngo warangiza ukirata abantu ngo igishinwa ngo igifaransa igifaransa nicyo kiyobora abantu sinagiye mu mahugurwa n'abazungu ntubizi naha ibyo ntabwo nshinzwe no reka nkukuriragaho ukunyi mbwira nakubwiye ngo unyuranye muri inshuti yanjye njya n'akaswi n'akabombo this is sweet mu cyongereza ibyo ntabwo nshaka kubyumva gabanya amagambo nawe ubu unyoboye rega ariko se uranyoboye ubu ikindi noneho kumenya ibibazo by'abaturage wagiye nshaka kumenya ibyo by'abazungu kurugutura wumve ntabyo nshaka kukumvamo mbwira unzanyeho ubwamaneko we uranetse we uranetse barananga umutima wari uhabye sha wari umfashe ntagufata ko uraneka sha na ruswa izi zose ari ruswa urinjajwa ntabwo ndinjajwa ubu hanyuma kuba inshuti waraje urangeta ngo hari diru ngo yo kugurisha ngo umuzungu ugiye kuma diru yo kugurira abaturage yayima se wundi wari ugiye kubimura nyize byagutwara iki se wari ugiye kubimura ubajyanye he bakabaha amamiliyoni nawe uraba utiyimuye ubwawe mu mutwe ngo wimure ugire urwego uvaho ugere ku warangiza ukabanga ugiye kwimura nka buriya bangapimariye nka buriya bangapimariye iki bamukubise miliyoni ebyiri kashi azigira ate nazijyana mu itabi akagenda akagura inzu akorora ingurube ko yirirwa ahinga ngo mfite amasambu yera se bahinga iteke rimwe abagore se uretse mbara amateke imyumbati umwe undi ruguru metero 10 izo miliyoni 2 abagore bazaba bamukundiye kuzi ko akunda abagore nakubwiye ngo none ubumaneko bwawe n'ubujajwa bwawe mbonye gumana ubumaneko bwawe ugumane umudugudu wanjye n'ubundi abaturage ntibazankuraho urinjajwa se urinjajwa icara aha unyumve ndakura icara aho unyumve icara aho unyumve ndakora mukomeze ikindi banga No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a mwambwe mwakomeje ufite diye wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up.